nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Yesu nashimwe, Imana ishimwe ko uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Imana ishimwe ko ari njyewe tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Umufasha bw'Imana icyubahiro, urukundo, ubushuti, ubuvandimwe buganze mu Bayisraheli, ubwoko bw'Imana, abavandimwe mu Bakristo ndetse n'abandi bose bagiye batandukanye, bakuzi neza, tubereke inzira nziza y'umusaraba yo gukunda Imana, twitaye ku rubyiruko, ku bamama, ku basore ndetse no ku babyeyi. Umufasha bw'Imana icyubahiro ko twavukiye ku ngoma y'umwami wacu Yesu Kristo. Rero uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, turarisanga mu kubara igice cya 22, turahera ku murongo wa mbere, turaza gukomeza ariko turibanda ku murongo waho wa mbere. Ijambo ry'Imana ryatubwira ngo Abayisraheli barahaguruka babamba amahema mu kibaya cy'i Mowabu kinini, hakurya ya Yorodani hateganye na Yeriko. Mwakeneza ijambo ry'Imana, turasubiramo. Abayisraheli barahaguruka babamba amahema mu kibaya cy'i Mowabu kinini, hakurya ya Yorodani hateganye na Yeriko. Mwakeneza ijambo ry'Imana. Reka duhe Imana icyubahiro kuko yandikishije ijambo ry'Imana, kuko iratubwira ngo Abayisraheli barahagurutse maze babamba amahema, maze barangije bubaka amahema. Iyo ugiye kubaka ushaka ibikoresho byose bituma wubaka, barangije barahaguruka babamba amahema. Amahema yashimwe n'Uwiteka, amahema yujuje ubuziranenge, amahema basengeye, amahema barangije baratambuka bajya hateganye na Yeriko, maze baragenda bajya hateganye na Yeriko. Turaza kukumbura cyane turebe, ese Yeriko yari imeze gute? Ese Yorodani isama gute? Ese Abayisraheli ni bantu ki? Abayisraheli bahagurutse bajya kubamba amahema. Aba Bayisraheli ni ubwoko bw'Imana bwaremwe n'Uwiteka mu gihe gikwiriye, maze bakora cyangwa n'Uwiteka, maze barihana. Nuko Imana yabahannye, Imana ntabwo yishimira ko yaguhana, ahubwo yishimira ko wihana ukagaruka mu nzira nziza y'umusaraba. Imana izaguhana kugira ngo utirara, ariko Imana iragukunda, ntabwo yakureka, ihora ikutegereje. Uri kwinginga cyane kugira ngo wino garuka, banguka, ambara kwizera, ambara ukuri. Kwinginga cyane kugira ngo ibi bireke, kurikira gatuma abakozi bayo benshi cyane kugira ngo bagusange bakuganirize. Rero aba Bayisraheli barahagurutse bajya kubaka inzu y'Uwiteka, bajya kubaka ihema ry'Imana, maze bajya kubaka urusengero rw'Uwiteka hateganye na Yeriko. Hari ngo mu kibaya cy'i Mowabu hakurya ya Yorodani.